Turi mugi echogusa ora kumuhanuzi wiki gitao Ijani twebye rajekana kuyerezo rigeze bugufi Ijadanye ribyerekana ko hazaba umuba barutigeze kuba ku isi Twongere kubasuhuza no kubashimira ko mufashe aka kanya kugira ngo mubane natwe. Nkaba ndi mwene so Angelus Imaniriho kandi nanone iki akaba ari ikiganiro cyitwa ngo Danieli n'ibyahishuwe si ibyahishwe. Mukigezwaho na bene so ababwiriza butumwa bwiza bwivugurura n'ubugorozi. Uyu munsi tukaba tugiye kubana ndetse no kujya mbere twigira hamwe ijambo ry'Imana ariko twibanda ku busobanuro bw'igitabo cya Danieli. Nongera kukwibutsa ko niba ubushize utaragize umugisha wo kubasha kuba wakurikira ibyigisho byacu ukaba ushobora kuba wabikurikirana unyuriye kuri link ushobora gusanga muri description cyangwa se aha hasi. Nanone iyo link kabiri buze kuba yagufasha kuba wareba ikiganiro cy'ubwashize uhereye kuri episode ya mbere, ya kabiri, ya gatatu ndetse ugakomerezaho n'iyi ariyo ya kane. Nguhaye ikaze. Uyu munsi turaza kuba twabasubiriramo byibuze dukeya mu byo twavuzeho ubushize, kuko ubushize twasobanukiwe n'inzozi umwami Nebukadineza yarose hanyuma kibagirwa. Izo nzozi zikaba zanditse mu gitabo cyitwa Danieli, igice cyaho ni icya kabiri. Muri izo nzozi tuhasanga aya magambo akomeye, aho umwami nyuma yuko yazibagiwe Danieli umugaragu w'Imana abashije kuba yahishurirwa n'Imana yamusubiriyemo arangije amubwira atya ati mu gitabo cyitwa Danieli igice cya kabiri umurongo waho n'uwa mirongo itatu na kabiri arangije amubwira atya ati nuko icyo gishushanyo umutwe wacyo ari izahabu nziza kandi igituza cyacyo n'amaboko yacyo byari ifeza inda n'ibibero byacyo byari imiringa amaguru yacyo yari ibyuma n'ibirenge byacyo byari igice cy'ibyuma n'igice cy'ibumba. Ubwo ntabwo turi busubiremo akantu ku kandi, ahubwo niyo mpamvu tukubwira ngo biraza kuba byiza ubashije kuba wajya gukurikirana icyo kiganiro. Ubwami bwaranzwe no kuba ubwami bwari ifeza, mumbabarire, bwari zahabu ariyo yagereranya umutwe, bukaba bwarategetse guhera muri 635 kugeza muri 539 mbere ya Yesu. Noneho ubwami bwari amaboko n'igituza, bwari bugereranya ifeza, bukaba bwarategetse kuva muri 539 kugeza muri 331 mbere ya Kristo. Noneho ubugereranya umuringa, aribyo kuvuga ibibero ndetse n'inda, ubwo ni ukuvuga inda n'ibibero, byabashije kuba bwari ubwami bwategetse guhera muri 331 kugeza mu 168. Noneho ubugereranya ibyuma, aribwo bwari ukuva ku maguru, ubwo guturuka aho amaguru ahereye kugeza aho arangirira ariko mbere y'uko ugera ku birenge, bukaba bwari ubwami bwagereranywaga n'ibyuma kuri icyo gishushanyo, bukaba bwarategetse kuva mu w'igihumbi mumbabarire kuva muri 168 kugeza muri 476 nyuma ya Kristo. Noneho tukaza kuba twakomeza ku birenge, aribyo byari ibyuma bivanze n'ibumba, ubwo bukaba bwari ubwami bwategetse guhera muri 476 ndetse kugeza n'uyu munsi. Noneho rero kugira ngo tubashe kuba twabasobanurira akantu ku kandi, ntabwo byadukundira, ahubwo turabararikira kugira ngo mubashe kuba mwakurikirana icyo kiganiro cy'ubwashize. Noneho uyu munsi tugiye kurebera hamwe
ubuhanuzi bwatangiwe mu kibaya cyitwa Dura ndetse n'amateka y'ibyahabereye. Noneho mbere yuko tujya mbere, reka tubanze dusenge. Turagushimye Data dukunda, tugushimiye kugira neza kwawe kubanye natwe, tugushimiye ko muri uyu mwanya mwiza ubashije kuba waduhuriza hamwe ngo twige ijambo ryawe. Niyo mpamvu tukwinginze ngo uzubane natwe, umwuka wawe wera ari wo ubasha kudufasha. Ubwo amagambo y'ubuhanuzi tutayamenya bitewe n'ubwenge bwacu, bitewe n'imbaraga zacu za kavukire, ahubwo bitewe n'umwuka wawe wera, ngaho turakwinginze ngo abari buduhereze, abari we ubasha kuba yakwisukwa mu mitima yacu, hanyuma nadusobanurira kandi tukamenya amagambo yawe, dushima urukundo rwawe. Ngaho ukomeze kubana buri umwe, kandi twese udufashe kugira ngo duhabwe imyiteguro ikwiriye mu gusohora kwa buri buhanuzi, tubigusabye ku bwa Yesu. Amen. Turi mu gihe cyo gusohora ku buhanuzi bw'iki gitabo. Nshuti bavandimwe, twongeye kubahereza ikaze ku kiganiro cyacu. Daniyeli n'ibyahishuwe si ibyahishwe. Ubwo butumwa mu kiganiro cya mbere twaje kubona ko Imana yabushizemo ubutumwa bugenewe iyi minsi y'imperuka, ndetse ko abantu benshi batajya bashishikazwa no kubwiga. Ariko nimba ushaka kumenya kandi nimba ushaka kuba uw'Imana, bizaba byiza kwiga ubwo buhanuzi. Noneho uyu munsi tugiye kurebera hamwe amateka y'ibyabereye mu kibaya cya Dura ndetse n'ubuhanuzi bwahatangiwe. Dusomye mu gitabo cyitwa Daniyeli, igice ni cya gatatu, ni cyo gice turibuze kuba twakwibandaho muri iki gitabo mu kiganiro cyacu cy'uyu munsi. Noneho turaza kuba twanyura muri aya mateka twihuta. Hakaba hatubwira hatya hati: Daniyeli igice cyawo ni cya gatatu, umurongo waho ni uwa mbere, akaba ariho ndi buhere. Umwami Nebukadineza yakoze igishushanyo cy'izahabu, uburebure bwacyo bwari mikono 60, ubugari bwacyo bwari mikono 60. Agihagarika mu kibaya cya Dura mu gihugu cy'i Babuloni. Nuko umwami Nebukadineza atuma abantu bo guteranya abatware b'intebe n'ibisonga byabo n'abanyamategeko n'abacamanza n'abanyabigega n'abajyanama n'abirutsi n'abatware bose bo mu gihugu bo mu bihugu byabo, ngo baze kweza icyo gishushanyo umwami Nebukadineza yari yahagaritse. Nuko abatware b'intebe, ibisonga byabo, n'abanyamategeko n'abacamanza n'abanyabigega n'abajyanama n'abirutsi n'abatware bose bo mu gihugu n'abatware bose bo mu bihugu byabo baraza bateranywa no kweza icyo gishushanyo umwami Nebukadineza yari yahagaritse. Tubanje guhagararira ahangaha, nuko Nebukadineza aragiye arema igishushanyo aragihagarika. Bwa mbere iki gishushanyo cyari giteye gite? Bibiliya ibanje kutubwira ko cyari igishushanyo kikaba cyari kimeze nk'umuntu, ubwo ni nk'icyo nawe ubwe yari yarose. Ariko noneho ubwo mwongere mwibuke, ubwo yari yamaze kuba yasobanurirwa ibijyaniranye n'ubusobanuro bw'umutwe ku gishushanyo yari yarose, yari yabwiwe neza ko uwo mutwe ari ubwami bwe, ubwami bw'i Babuloni. Ubwo bwami bw'i Babuloni bukaba, uwo mutwe ukaba wari ugizwe na zahabu, kuko Imana mu gutandukanya ibice byo kuri iki gishushanyo yabashije kuba yabitandukanya, ariko nanone igenda ikoresha ibintu bitandukanye. Ubwo umutwe wari zahabu, hanyuma amaboko n'igituza byari ifeza, ifeza n'izahabu ntibi komera kimwe. Noneho inda n'ibibero nabyo ubwabyo bikaba byari umuringa, umuringa n'ifeza n'izahabu ntibimeze kimwe. Amaguru akaba yari ibyuma, noneho ibirenge bikaba ibyuma bivanze n'ibumba. Noneho Nebukadineza ari wowe wari umwami ukomeye muri ubwo bwami bwose, bukaba bwari bugizwe n'izahabu, we yagiye kurema iki gishushanyo arangije cyose akigira izahabu. Amaze kukigira izahabu, biba ngombwa yuko atumira abantu bose, abatware bose bo mu bwami bwe, kugira ngo baze bafatanye kuba bakeza. Bwa mbere ndabivuga, ni impamvu ki ibyo byabaye? Mu gitabo cyitwa Abami n'Abahanuzi
kurupapuro rwaho ni urwa 324. Hatubwira hatya hati kubazakunda gusoma wenda mbere yuko tunasoma nahangaha ndabanza nsome muri Bibiliya byarangiye nubwo Imana yari yamuhaye ubuhanuzi bw'igihe kizaza ntabwo Nebukadinezari ntabwo umutima we wabashije kuba wakwigarurirwa n'Imana ngo anezezwe nuko Imana imuhaye ubwo buhanuzi bwo mu gihe kizaza ahubwo umutima we wakomeje kuba umutima paganye cyangwa se w'umunyabyaha akomeza no kuba yaramya ibigirwamana dore ko kubazakurikira amateka Ibaburoni hari ahagizwe n'amoko menshi nanone kuko hategekaga n'ibihugu byinshi abahahuriraga bitewe n'itsinda ryabo n'ubwoko bwabo buri bwoko bwagiraga Imana yabo noneho nabo Nebukadineza nawe yari afite ibigirwamana by'iwabo ushingiye ku bwoko bw'iwabo ariko nyuma yuko Imana imaze kumuhereza ubuhanuzi nabararikiye kuba mwagenda mukajya gusoma no gusohora kwabwo uko byagenze mu gitabo cyitwa Daniel igice cya kabiri umurongo waho ni uwa 45 ariko ngambiriye nanone uwa 46 Daniel yaje kumuhereza n'izina arangije aramubwira uko wabonye ibuye ryavuye ku musozi ritarimbuwe n'intoke rikamenagura ibyuma n'imiringa n'ibumba n'ifeza n'izahabu nuko Imana ikomeye yahishuriye umwami bizaba mu bihe bizaza kandi izo nzozi ni iz'ukuri no gusobanurwa kwazo ntiguhinyurwa mbese byari bivuze ngo nyuma yuko Daniel amaze kumusobanurira ubusobanuro bw'izo nzozi ubusobanuro bwazo bwari ubw'ukuri kandi nanone ntabwo bwagombaga guhinyurwa naho yashaka kuba yabuhindura gute ntibwagombaga kuba bwahinduka icyo ni kimwe umurongo wa 46 nuko umwami Nebukadineza ahera ko yikubita hasi yubamye aramya Daniel aho kugira ngo ajye kuramya Imana nimujya gusoma Daniel yamubwiye amagambo akomeye aho yaje kumubwira ati nyamara nubwo buhanuzi rero ngiye kugusobanurira mwana nubwo butasobanuwe n'aba banyabwenge bwose b'Ibaburoni kuba njye ngiye kubusobanura ntabwo ari uko ndi umunyabwenge ahubwo ituye mu ijuru aho hari Imana niyibasha kuba yasobanura ibihisho ariko Nebukadineza nyuma yo kubayasha kuba yamenya ubusobanuro bw'ubu buhanuzi yaragiye aho kugira ngo aramye iyo Mana yo mu ijuru ahubwo aramya Daniel iryo ryari ikosa rya mbere icya kabiri ategeka ko bamutambira ibitambo bakamwosereza imibavu aho kugira ngo Imana itambirwe ibitambo we yategetse yuko Daniel uwo nguwo ari we watambirwa ibitambo ikindi bakamwosereza imibavu noneho hepfo harakomeje ngo nuko reka ndebe umurongo wa 47 nuko umwami abwira Daniel ati nukuri Imana yanyu niyo Mana nyamana n'umwami w'abami kandi niyihishura ibihishwe kuko ishoboye guhishura ibyo byahishwe umurongo wa 48 nuko umwami ahera ko akuza Daniel amugororera ingororano nyinshi zikomeye amuha gutwara igihugu cyose cy'Ibaburoni no kuba umutware mukuru w'abanyabwenge bose b'Ibaburoni ntago byigeze bimuhindura ntago byigeze bimutera kuba na ubwe umutima we yawegurira Imana ahubwo nyuma yo kusobanukirwa n'ubwo buhanuzi byabaye ngombwa yuko aramya Daniel anategeka yuko noneho banamutambirira ibitambo bakanamwosereza imibavu ati burya noneho Imana yanyu ntabwo twe tugikomeye kubarusha ahubwo muranakomeye ariko Imana yanyu irakomeye ariko ntiyemera ngo iyo Mana ya ba Daniel ihinduke Imana ye ahubwo anakomeza kuba yayigomera noneho hirya yaho ndaza kuba najya hirya noneho ubwo umwami amaze guhabwa ubusobanuro bwabwo wa mutwe washushanyaga ubwami bw'Ibaburoni nuko aribwo bwari bugizwe bwari buri kuri iki gishushanyo bumeze nk'izahabu umwami arangije agirirwa inama nibyo tugiye gusoma agirirwa inama yuko ubusobanuro bw'ubwo buhanuzi bw'ubwabwo ndetse nuko bwazasohora kuba yazaneshwa n'abandi bami boroheje yuko byibuze ashobora kuba yabihindura binyuriye mu guhindura kiriya gishushanyo n'ubundi cyari cyaso yari yahawe n'Imana ariko nanone kikaba cyari kigizwe n'ubuhanuzi bigenda bityo 324 ubwami Nebukadinezari
yari yazirikanye ububasha bw'Imana abwira Daniyeli ati nukuri Imana yanyu niyo Mana nyamana niyo ihishuri bihishwe. Nyuma y'icyo gihe Nebukadinezari yamaze iminsi yarakozwe ku mutima kubwo gutinya Imana, ariko umutima we ntiwari warejejwe ho inyota y'iby'isi no kwifuza guhabwa ikuzo. Nubwo ubwe yari abizi yuko Imana yo mu ijuru yamuhaye buriya buhanuzi kamubwira yuko ubwami buzavaho, ariko yari anagikeneye kuba umwami. Icyo ni kimwe. Icya kabiri, yari umuntu ugikomeje gukunda iby'isi. Uko ubwami bwe bwari buguwe neza byamwujuje ubwibone. Igihe cyarageze areka kubaha Imana maze yongera gusenga ibigirwamana abishyizeho umwete uruseho, kandi none hatanizaga. Igihe cyarageze arekeraho kuramya Imana, noneho hirya yaho arangije yiyegurira gusenga ibigirwamana abishyizeho umwete uruseho, kandi noneho hatabayeho no kwizigama. Noneho hepfo amagambo avuga ngo wa mutwe w'izahabu ni wowe yari yarakoze cyane ku mutima w'uyu mwami. Ayo magambo yaramubabaje, yaramukoze ku mutima. Noneho hepfo abanyabwenge bo mu bwami bwe bishingikirije kuri ibi, ndetse nuko yasubiye gusenga ibigirwamana maze bamugira inama yuko yacurisha igishushanyo gisa n'icyo yabonye mu nzozi, bityo kigashingwa aho abantu bose bashobora kureba wa mutwe w'izahabu wari warasobanuwe ko uhagarariye ubwami bwe. Nebukadinezari ashimishijwe n'icyo cyifuzo cyo kumushyeshya, yiyemeje kugishyira mu bikorwa, ndetse ashyiraho no gutandukira. Aho kugira ngo acurishe cya gishushanyo nk'uko yari yakibonye, yarengeje umwimerere yari yabonye. Igishushanyo yacurishije nticyagombaga kugenda kigabanya agaciro uhereye ku mutwe ugana ku birenge, ahubwo cyose cyari kuba izahabu. Bisobanuye bigaragaza muri Babuloni yose ko ubwami bwa Babuloni buzahora hiteka, butazahanguka kandi bufite ububasha bwose. Kugira ngo ajye kurema kiriya gishushanyo cyose kigira izahabu, kwari ugutanga ubusobanuro bwo kuvuga ngo burya ubwami bwa Babuloni ntabwo buzavaho, ahubwo buzahoraho iteka ryose. Noneho yuko butazahanguka kandi bufite ububasha bwose, ndetse bwari kumenagura ubundi bwami bwose, maze Babuloni igahoraho iteka ryose. Uwo niwe wari umugambi we wo kuvuga ngo reka iki gishushanyo iki ngiki cyiza habu, ubwo twabwiwe yuko umutwe ariyo zahaba ari bwo bwami bwa Babuloni, aho kugira ngo buzasimburwe n'ubwami bwari bugizwe n'ifeza, reka noneho dukore igishushanyo cyose mu izahabu. Ariko ibyo nabyo ari ikimenyetso kigaragaza ko Babuloni itazigera ivaho, ahubwo izahora ari ubwami bw'ibihe byose. Noneho bene data bavandimwe, uwo wari umugambi wa mbere. Noneho abantu barahamagawe bose guturuka mu bihugu bitandukanye, kuko Babuloni yari ubwami butegeka ubundi bwami. Ubwo Nebukadineza yari umwami w'abami muri icyo gihe. Noneho ubwahamagara abantu baturutse mu bihugu byinshi bavuga indimi zitandukanye, noneho abo bose baraza baza i Babuloni, ariko ikibajyanye batajyanywe n'indi nama, batajyanywe n'ibindi bikorwa runaka, ahubwo bajyanywe no kweza cya gishushanyo umwami Nebukadinezari yakoze. Mbese bari baje kugihesha agaciro, bari baje kugihesha icyubahiro, noneho abo bose baraza. Nari ngeze ku murongo n'uwa kane. Umuntu ahamye itegeko ry'umwami ararangurura ati yemwe bantu b'amoko yose y'indimi zitari zimwe, nimwumva uko tubategeka ngo nimwumva amajwi y'amahembe n'imyironge n'inanga n'isambuka n'amabubura n'amakondera n'ibintu by'ubwoko bwose bivuga, muhereko mwubarare hasi muramye igishushanyo cy'izahabu umwami Nebukadineza yakoze. Ariko umuntu wese wanga kubarara hasi ngo aramye, ako kanya arajugunywa mu itanura ry'umuriro ugurumana.
aya mabwiriza yari yatanzwe na Nebukadineza, ariko mu gihe aba bantu bose bari bahuriye hamwe ntabwo ari Nebukadineza ubwe wayatanze, ahubwo yatanzwe n'umuntu wari uri kugerageza kuba yatanga aya mategeko. Noneho ubwo bagombaga kumva umuziki ushobora kubuturutse mu ikondera, ushobora kumva kubuturutse mu mabubura, ushobora kubuturutse mu biki. Noneho bamara kumva ayo majwi avuze, bose bagahita bubarara hasi. Itegeko ryavugaga neza ko utari kubikora wese yagombaga guhita ashyirwa mu itanura rya kumuriro. Noneho ku murongo wa karindwi, nuko abantu bose bumvise amajwi y'amahembe n'imyironge n'inanga n'isambuka n'amababura n'ibintu by'ubwoko bwose bivuga, ab'amoko yose y'indimi zitari zimwe bubarara hasi baramya icyo gishushanyo cy'izahabu umwami Nebukadineza yari yahagaritse. Uwo mwanya Abakarudaya baza kurega Abayuda, babwira umwami Nebukadineza bati, nyagasani nyaguhoraho, washyizeho itegeko ngo umuntu wese uri bwumva amajwi y'amahembe n'imyironge n'inanga n'isambuka n'amabubura n'amakondera n'ibintu by'ubwoko bwose bivuga, yubarare hasi ngo aramye igishushanyo cy'izahabu, ngo n'umuntu wese wanga kubarara hasi ngo akiramye ajugunywe mu itanura ry'umuriro ugurumana. Nuko rero hari Abayuda wahaye gutwara igihugu cy'i Babuloni, nibo Saduraka na Meshake na Abednego, batakwitayeho nyagasani, ntibakorera imana zabo, kandi banze kuramya cya gishushanyo cy'izahabu wahagaritse. Aha ikibazo rero kiratangiye. Noneho kwa kundi ryabwiriza watanze, mwami wowe ushoboye byose, hari abantu wagiriye neza ubahereza gutegeka igihugu cy'i Babuloni, bavuga amazina yabo. None habo ngabo rero banze kugukorera, basuzuguye, kandi burya cya gishushanyo wahagaritse banze no kubarara hasi ngo basenge. Kandi noneho nikigeretse kuri ibyo, wategetse yuko umuntu wese utazabikora agomba kujugunywa mu itanura rya kumuriro. Noneho hepfo, ubwo aba bantu b'Imana aribo Saduraka, Meshake na Abednego, n'ubundi nk'uko twahereye no mu mateka ya mbere, bakaba barakundaga Imana, bumvaga yuko kubaho bemewe n'Imana bibarutira no kuba bakwemerwa n'umwami ubwe. Noneho arangije ubwo abandi bapfukamaga bo bakomeje kuba bahagaze, banga kuba bapfukama. Noneho hirya, nuko Nebukadineza ararakara cyane, ategeka ko bamuzanira Saduraka na Meshake na Abednego, nuko babashyira umwami. Nebukadineza arabakabukana aravuga ati, mbese Saduraka na Meshake na Abednego, nimwe mwabyitumye kudakorera imana zanjye no kutaramya igishushanyo cy'izahabu nakoze? Umurongo wa 15, nuko noneho rero nimwumve amajwi y'amahembe n'imyironge n'inanga n'isambuka n'amabubura n'amakondera n'ibintu by'ubwoko bwose bivuga, nimubyumva mukemera kubarara hasi mukaramya igishushanyo nakoze, ni byiza, ariko nimutakiramya ako kanya murajugunywa mu itanura ry'umuriro ugurumana. Mbese Imana iri bubakize amaboko yanjye ni iyihe? Saduraka na Meshake na Abednego basubiza umwami bati, Nebukadineza, nta mpamvu ituma tugusubiza iryo jambo. Mbese bo uwatanze ibwiriza wa mbere utari umwami nta kindi bari kurenzaho, kandi bari bamwumvise neza. Umwami Nebukadineza kuba yongeye akabibabwira ngo noneho reka twongere tubikore, ubu umuziki ugiye kongera kunyuramo, nimudapfukama noneho murajugunywa mu itanura rya kumuriro, ariko nimwubarara hasi mukakiramye muraza kuba mwakira, biraba bibaye byiza. Noneho barangije barareba ngo burya ntushaka kureka kwirushya, kuko nta n'ijambo turi bugusubize. Bavuze imyironge, bakora iki? Ntacyo turi bugusubize. Aha ndakenera ngo mbashe kuba nasoma aya magambo kugira ngo tubashe kuba twasobanukirwa neza. Ubundi hano byari bisobanuye iki? Hano haranditse ngo mu gitabo cyitwa Abami n'Abahanuzi 327, ibikangisho by'umwami byabaye ubusa, byabaye imfabusa. Umwami ntiyashoboraga guteshura abo bagabo kukubaha umutegetsi w'ijuru n'isi kwabo. Uhereye ku mateka y'abasekuruza babo,
bari barize ko gusuzugura Imana bibyara ugusuzugurika. Mbega amagambo meza. Niyo mpamvu banabuze n'ijambo bamubwira. Burya wa mwami we wirinda wirushye, wirinda ukora igikorwa cy'imfabusa. Uherere kuva twavuka mu buto bwacu tuzi neza ko iteka iyo umuntu asuzuguye Imana n'ubundi ntajya yubahwa. Iyo umuntu asuzuguye Imana ajya asuzugurika, ku bw'ibyo ntacyo twebwe ubwacu turi gukora. Noneho ngo bari barize uhereye mu buto bwabo ko burya iyo umuntu asuzuguye Imana na ubwo ajya asuzugurika. Noneho hirya ndetse bikaba byabazanira ibyago ndetse n'urupfu. Mbese kuri bo igisubizo bari kukibona binyuriye mu kubaha Imana, ntabwo bari kukibona binyuriye mu kubaha umwami. Kugira ngo bubahe umwami basuzugura Imana, n'ubundi ka kaga bari guhunga nibagahungira mu gusuzugura Imana. Gusuzugura Imana barabizi ko bijya bizanira umuntu gusuzugurika bwa kabiri ni ibyago. N'ubundi kuba wadushyira mu itanura nitukubaha ariko dusuzuguye Imana, noneho turaba dukoze icyaha kimeze nabi, nibwo twagera mu byago noneho bikomeye, noneho hepfo kandi bikaba byabazanira n'urupfu. Kandi ko kubaha Uwiteka ari ryo tangiriro ry'ubwenge ndetse n'ishingiro ryo kugubwa neza nyakuri kose. Burya nitwubaha Imana nibwo turi bube tubaye abanyabwenge, kandi nitwubaha Imana nibwo tuzanagubwa neza. Naho wowe ntushobora kuba wagira icyo dutwara, reka kurinda wakwirushya n'ubusa, warushwa n'ubusa. Maze baravuga bati, Nebukadinezari, nta mpamvu ituma tugusubiza iryo jambo. Niba ari byo Imana yacu dukorera ibasha kudukiza mu itanura ry'umuriro ugurumana, kandi izadukiza ukuboko kwawe nyagasani. Ukwizera kwabo kwakomejwe ubwo bavugaga ko Imana irahabwa ikuzo kubwo kubarokora, maze kubw'ibyiringiro byo kunesha bikomotse mu kwiringira Imana kutajegajega, bongeraho bati, ariko naho itadukiza nyagasani umenye ko tutari bukorera Imana zawe. Bigeze nyuma bongeraho aya magambo avuga ngo ibyiringiro byabo birakomera. Ubwo banavugaga n'aya magambo, ariko naho ubwo iyo Mana itadukiza nyagasani umenye ko tutari bukorere Imana zawe, aba no kuramya icyo gishushanyo cyiza habo wakoze. Naho Imana yo mu ijuru y'ubwayo itaza nk'idukize, ariko ntabwo turi bugende ngo tujye gukorera Imana zawe, kandi nanone ntabwo turi buramye icyo gishushanyo wowe ubwawe wakoze. Noneho uyu mwami yararakaye, amaze kurakara arabakankabukana. Bwa mbere ameze nk'ubahaye amahirwe yandi. Ya kabiri, ubwo amabwiriza yavuzwe n'uriya wategetswe kubivuga akabivuga imbere y'abantu, abantu bakabasha kuba babikora, noneho reka mbagirire ubuntu. Noneho mwihangane, nimunyumvira biraba bibaye byiza, ariko nimutanyumvira noneho biraba bibaye nabi. Nimwumva ijwi, nimwumva ijwi ry'ikondera, iry'amabubura n'iry'amasambuka, noneho mugomba kubarara hasi mukaramya kiriya gishushanyo nahagaritse. Bigeze nyuma ati, rwose wirinda warushwa n'ubusa, ahubwo twe turabizi ko n'ubundi umuntu asuzuguye Imana, iyo umuntu asuzuguye Imana ajya ubwo ajya asuzugurika, icyo ni kimwe. Icya kabiri bimuzanira urupfu. Icya gatatu nanone ajya agira ibyago, ahura n'ishyano. None se uragira ngo turahunga ishyano ryawe twishyira ishyano ry'Imana? Noneho hepfo harakomeje ngo ndasoma mpereye ku murongo waho wa 19. Nebukadineza azabiranywa n'uburakari, mu maso he hahinduka ukundi, areba Saduraka na Meshake na Abidenego igitsure, ategeka ko benyegeza itanura ngo rirushe uko ryari rimeze, uko ryari rikwiriye kwaka inshuro zigera kuri zirindwi. Noneho yabarebye igitsure, arangije ararakara, arababara, arangije aravuga ati, nimufate itanura noneho muryenyegeze. Bibiliya ivuga yuko ari inshuro zigera kuri zirindwi, ariko iyo ugiye mu busobanuro bwa Bibiliya ho akakubwira ngo kuvuga ngo baryenyegeze inshuro zigera kuri zirindwi, ntabwo byari bivuze ko nimba ari ratanura ryagombaga gutwika abandi bose, ryagombaga kwatswa n'isiteri icumi ngo byibuze ziraba mirongo irindwi, ngo ahubwo bagombaga kuricana uko babishobora kose. Noneho atari ukuvuga ngo nayo
inshuro zirindwi gusa, ahubwo kucana uburyo bushoboka itanura rikaba ricanye. Noneho hepfo harakomeje ngo maze atoranya abanyembaraga bo mu ngabo ze, abategeka kuboha Saduraka na Meshake na Abdenego ngo babajugunye mu itanura ry'umuriro ugurumana. Nuko baboha abo bagabo uko bakambaye amafurebo n'imyenda n'imyambaro n'imyitero n'ibindi bambaye, babajugunya mu itanura ry'umuriro ugurumana. Maze kuko itegeko ry'umwami ryari ryikubagaho kandi umuriro wagurumanaga cyane, bituma ibirimi by'umuriro bisumira abo bagabo bari bateruye Saduraka na Meshake na Abdenego, barabica. Nuko abo bagabo batatu, Saduraka na Meshake na Abdenego, bagwa mu itanura ry'umuriro ugurumana hagati uko bakaboshwe. Uwo mwanya umwami Nebukadinezari atangara, ahaguruka n'ingoga, abaza abakiri inama bati, harya ntitwajugunye mu muriro abantu batatu baboshwe? Baramusubiza bati, ni koko nyagasani. Arababwira ati, dore ndareba abantu bane babohowe bagenda mu muriro hagati kandi ntacyo babaye, ariko ishusho y'uwa kane irasa n'iy'umwana w'Imana. Twavuga ngo amena. Aba bantu b'Imana nubwo bari bizeye yuko Imana iri buze ikajya kubakiza, koko Yesu yaraje abana nabo mu muriro. Noneho Nebukadineza, umuriro waraje mbere yuko babashyiramo wagurumanaga cyane, kandi umwami yari afite uburakari, atoranya abantu b'abanyembaraga, abasore bakomeye koko. Noneho babafashe bajye bashize muri rya tanura, aba banyembaraga bari bafasha aba bantu b'Imana banze guhemukira Imana, umuriro nibo wabanje gutwika, urabatwika. Abandi bajugunywa mu muriro bawugwamo, bamaze kuwugwamo umwami ako kanya yahise atangara, kuko yagiye kubabona ababona babohowe kandi babashizemo babushwe. Bwa kabiri ababona bari gutembera. Bwa gatatu yari yashizemo batatu, abona noneho harimo bane, kandi ishusho y'uwa kane ngo yasaga n'iy'umwana w'Imana. Noneho reka nibi nabyo tubisobanure, kuko ni ijambo ryiza rizakomeza umwana w'Imana wese. Mu bigeragezo byose byabaho, mu gihe uzaba uri guhorwa Imana, uri guhorwa kubaha Imana, ntabwo icyo kizaba ikigeragezo cyawe wenyine, ahubwo nubwo wakinyuramo Imana izazibabarane nawe. Mu gitabo cy'Intambara Ikomeye, ku rupapuro rwaho n'urwa 45 mu Cyongereza, abantu b'Imana barishwe ngo bitwaga muri rubanda ngo bagahigwa nk'ukuntu abantu bahiga ibikoko, inyamaswa, ngo barabaye abanzi ba rubanda, ngo bicirwaga aherekererwa ibirangaza, ahakinirwa imipira. Nuko aho ngaho ngo mu gihe bari kubica ngo bagacani muri z'insinzi, bwa kabiri bakavuza induru z'umunezero. Ariko abo bantu b'Imana Satani yarabarwanije, ntiyabasha kuba yabashobora, kuko nubwo yicaga umubiri, umutima wabo wabaga utunganye, bazahabwa ubugingo buhoraho. Ese namwe mu ntambara ikomeye, nimurebe kugeza nubwo akarengane kabayeho, baba bagiye kubica ngo abadamu babo n'abajyanye abagabo babo ngo abenshi bakambara imyambaro yabo bambaye mu gihe cy'ubukwe, bagashiramo ibishura byabo, barangiza bakagenda bari kubaririmbira indirimbo z'umunezero ngo nimukomere kandi ntimunamuke, burya vuba aha natwe turaba turi kumwe namwe. Aba basore nabo uwo barwaniriraga yaje kubarwanirira kandi arabatsindira. Muri iri tanura ry'umuriro bashizemo, ntabwo wari umuriro twavuga ngo wari uwa feki, ahubwo kuba wari ukomeye watwitse abanyembaraga bari bategetswe ngo bashyire mu muriro aba basore. Icyo ni icya mbere. Icya kabiri, watwitse ibyo ari biboshye. Nimba barababohesheje ibyuma, nimba barababohesheje imigozi, nimba barababohesheje imbaho, ibyo byose byarahiye, abantu b'Imana babohorerwa mu itanura ry'umuriro. Nanone cya gatatu, ijuru ntago ryabatereranye. Yesu yaraje na ubwo abana nabo, kugeza n'ubwo umwami na ubwe yabashije kuba yamwirebera. Ndakenera ngo nsome Nebukadineza w'umupagani, ni gute yamenye Yesu? Ni gute yamenye Yesu? Mu gitabo cyitwa Abami n'Abahanuzi, ku rupapuro rwaho n'urwa 328, naho habajije icyo kibazo, ese uyu mwami w'umupagani yamenye Yesu bigenze bite?
haranditse ngo mbese uriya mwami w'umupagani yamenye ate ko umwana w'Imana satyo? Ese ni iki cyatumye amubona akamumenya? Haranditse ngo babanyagano b'Abaheburayo bari mu myanya y'icyubahiro Babuloni bari baragaragarije ukuri mu buzima bwabo n'imico yabo imbere y'umwami. Buri gihe bari ku nshingano zabo Babuloni bazibayeho bakiranutse bagaragaza ukuri mu mibereho yabo ku buryo na Nebukadineza uwo bakoreraga wari uwo bakuriye nawe ubwe yabashije kuba yamenya ngo uburyo Yesu asatya. Icyo ni kimwe. Icya kabiri, igihe babazwaga impamvu zo kwizera kwabo barayivuze badashidikanya. Ntabwo bigeze bagira gushidikanya, babivuze mu buryo bugaragara. Icyo ni icya kabiri. Icya gatatu, bari baragaragaje amahame yo gukiranuka beruye kandi boroheje, bityo bakigisha n'ababazengurutse iby'Imana baramyaga. Burya i Babuloni ntibacecetse ahubwo barabwirije, bituma bari babazengurutse banamenya agaciro k'Imana. Hirya, bari baravuze ibya Kristo, bari baravuze ibya Kristo umucunguzi wari kuzaza, bityo mu ishusho y'umuntu wa kane wari mu itanura ry'umuriro umwami abona ko ari umwana w'Imana. Burya umwami ntabwo yabivuze ari gufora, ntabwo yabivuze ameze afite gushidikanya, ahubwo ishusho ya Yesu yari yarayimenye binyuriye muri aba basore. Noneho Yesu uwo nguwo aba basore baje kurwanirira ntabwo yaretse kuba yaza ngo kugira ngo nawe ubwe abarwanirire, kuko bari banabizi neza ko burya iyo umuntu asuzuguye Imana ajya asuzugurika, ariko uwubashye Imana ruba. Noneho tujya imbere, nuko ubwo baba bakuyemo noneho biza kuba byagenda bitya. Mutwihanganira hanyuma dukomeza gusoma kuko ari ugusobanukirwa n'iki gice ndetse n'ubusobanuro bwacyo. Noneho ku murongo waho n'uwa 26, Nebukadineza yigira ku muryango w'itanura ry'umuriro ugurumana aravuga ati, yemwe ba Saduraka na Meshake na Abidenego, mwabagaragu b'Imana isumba byose mwe, nimusohoke muze hano. Nuko Saduraka na Meshake na Abidenego bahera ko bava mu muriro, maze abatware b'intebe n'ibisonga byabo by'abanyamategeko n'abagiye inama b'umwami baraterana, bareba abo bagabo basanga umuriro utashoboye kugira icyo batwara, kandi umusatsi wo ku mitwe yabo utababutse n'imyambaro yabo ntacyo yabaye haba no kuba wakumva umuriro ubanukaho. Amena. Barabarebye basanga umusatsi ntiwababutse, basanga imyenda yabo yemwe usibye no gushya nta n'ubwihu nta n'ubwinukaho n'umwotsi cyangwa umuriro. Noneho bamaze kubitegereza, umurongo wa 28, Nebukadineza aravuga ati, Imana ya Saduraka na Meshake na Abedenego ishimwe, niyo yohereje marayika wayo ikiza abagaragu bayo bayiringiye, kuko bigurukije ijambo ry'umwami bagahara amagara yabo kugira ngo hatagira indi mana yose bakorera cyangwa basenga itari Imana yabo. Nicyo gitumye nshiteka kugira ngo umuntu wese wo mu moko yose y'indimi zitari zimwe uzavuga nabi Imana ya Saduraka na Meshake na Abedenego azatemagurwa, kandi urugo rwe ruzahindurwa nk'icyavu, kuko ari nta yindi mana ibasha gukiza bene aka kageni. Ibyo bishize umwami yogeza Saduraka na Meshake na Abedenego mu gihugu cy'i Babuloni. Noneho ubwo ahangaha tugeze turi kwerekeza ku musozo, icyo kigeze umwami noneho arabogeza, ariko aciteka iri teka ku bazasoma ngo i Babuloni ngo bitewe n'imana nyinshi zari zihari, ngo ku buryo ubwoko bwabaga bufite imana ngo ubwo bwoko bukaneshwa, ngo ntago byavugaga yuko ari bwo bwaneshejwe gusa, ngo ahubwo ngo n'imana za z'ubwo bwoko ngo zishobora kuba zabaga zarafatwaga yuko zabaye inyantege nke. Noneho n'aba Bayuda bari i Babuloni bari bazwi neza yuko imana yabo idafite ubushobozi, imana yabo ntakishoboye, kuko yatumye n'aba ubwoko bwayo buneshwa. Noneho iki gihe ngo Nebukadineza yamenye ko kuba baranesheje bakanesha Abayuda burya bitatewe n'uko Imana idafite ubushobozi, ahubwo byatewe n'ibyaha byabo. Noneho nshuti bene data, muri iki kibaya havayo ubuhanuzi bumeze bute? Havayo ubuhanuzi bumeze bute? Nk'uko aba bana b'Imana bashyizwe mu muriro bazira guhagararira Imana,
bazira kwanga kwifatanya n'amahanga yose mu kuramya ikigirwamana umwami yari yateretse mu gitabo cyitwa ibyahishuwe igice cya 13 umurongo wa 7 hatubwira ibijyaniranye n'inyamaswa yakomotse mu nyanja nayo ukuntu izakora akarengane. Reka nkubwire ngo ubu buhanuzi nabwo burajyanirana n'ubuhanuzi bwo muri iki kibaya cyadura. Ibyahishuwe igice ni cya 13 umurongo waho n'uwa 7 haravuga ngo 13:7 ihabwa kurwanya bera no kubanesha, ihabwa no gutwara imiryango yose n'amoko yose n'indimi zose n'amahanga yose. Kubazasoma, iyi ni inyamaswa yakomotse mu nyanja, ariyo nyamaswa yitwa ngo ni ubupapa. Ubupapa nabwo buzakora akarengane ubw'amoko yose ngo buziyambaza imbaraga y'inyabutatu. Bwa mbere ni idini, ni leta, icyo ni icya kabiri, ndetse icya gatatu noneho n'ibijyaniranye na rubanda. Ubwo idini, leta na rubanda, abo bose bazihuriza hamwe kuko iyi nyamaswa izaba ifite imbaraga, noneho ngo bashyireho ikimenyetso cyayo. Uwanga kukiramya, aricyo kimenyetso kigaragaza icyumweru, uzanga kukiruhuka agahirimbanira kubaha itegeko ry'Imana, ari ryo tegeko rya 4 riri mu gitabo cyitwa Kuva igice cya 28:8, aho Imana yavuze ngo wibuke kweza umunsi w'isabato mu minsi 6 uyikora, abari ukoramo imirimo yawe yose, ariko umunsi w'isabato, umunsi wa 7 ni umunsi w'Uwiteka Imana yawe. Ntukagire umurimo ukoraho wowe ubwawe n'amatungo yawe n'umushyitsi wa buri iwanyu. Noneho iryo tegeko rizatangwa, noneho iyi nyamaswa nayo ihirimbanire guhindura iby'Imana yagennye nk'ukuntu yanabitangiye. Noneho habe hagahato abantu bahabwe kuruhuka umunsi w'icyumweru, bica isabato y'Imana. Noneho nibamara kuyica, amahanga yose azishyira hamwe, leta z'ibihugu zishyire hamwe, amadini yishyire hamwe nk'ukuntu yanabikoze. Noneho ibyo byose, iyo nyabutatu itatu bose bihurize hamwe kugira ngo bajye kurwanya abera b'Imana. Mu gitabo cyitwa Intambara Ikomeye, ku rupapuro rwa 615, ngo bazahaguruka ubwo umurimo w'Imana uzaba urangiye, umurimo wa Yesu wo kuburanira umunyabyaha uzaba urangiye, umurimo wa marayika uri mu gitabo cyitwa Ezekiyeli 9:10 wo gushyira ikimenyetso ku mbata z'Imana, nawe akaza akavuga ati umurimo wanjye nawe urangije. Yesu nawe ngo akavuga amagambo ari mu byahishuwe igice cya 22:11 avuga ngo uwera nagumye yere n'uwanduye nagumye yandure, igihe cy'imbabazi kirangiye, ngo isi izaba imeze nk'irekewe mu biganza bya Satani. Ngo noneho ngo marayika urimbura ngo azatangira guteza ibyago bikomeye ku isi, ngo abantu batangire kuvuga ko burya ryategeko twahawe tukarihabwa n'idini, ryategeko twahawe tukarihabwa na leta, none bari abantu bari kuryica nibo bari kuduteza akaga. Nuko nibarangiza habe hakarengane, ako karengane nanone kakaba karavuze muri Bibiliya yuko ari akarengane ariko kagereranywa n'umubabaro wa Yakobo uri mu gitabo cyitwa Yesaya igice cya 33:7. Reka tukubwire mu ncamake ko ako karengane k'abana b'Imana bazahagururikwa cyangwa se amadini, rubanda, leta z'isi zizahaguruka kugira ngo zibarimbure bitewe n'uko batazaba bifatanije nabo mu kuramya isabato y'impimbano, ari wo munsi w'icyumweru, umunsi wa mbere w'isabato. Noneho Imana izabarwanirira. Ijambo ry'Imana ritubwira neza ko nk'uko Nowa yarindiwe mu nkuge, nk'uko aba basore barindiwe mu muriro, na niko n'Imana izarinda aba bagaragu bayo. Reka nkubwire ngo urakwiriye kumenya neza ko icyo gikorwa kugira ngo ako kaga gaheruka gatangire byatangiye mu nzira, ubu birimo birakorwa. Leta ziri kwishyira hamwe, amadini yishyize hamwe, ubu ugendeye no mu bikomeye, isabato y'Imana ntigihabwa icyubahiro no muri rubanda. Ibyo byose rero bizihuriza hamwe mu birwanya abantu b'Imana. Ese witeguye ute? Birakwiriye ngo ube ufite imyiteguro ikwiriye, kuko nimba utayifite nawe uzafatanya n'abandi kurwanya abana b'Imana. Ijambo ry'Imana rikatubwira neza ko umuntu wese udafite izina ryanditswe mu gitabo cy'ubugingo, uwo wese iyo nyamaswa zayiramya.
ese icyo gitabo cy'ubugingo cyanditswemo. Reka Imana idufashe menye ubuhanuzi bwatangiwe muri iki kibaya cya Duro. Guhera none utangire witegura. Imana ibiduhere ubuntu ku bwa Yesu. Turi mu gihe cyo gusohora ku buhanuzi bw'iki gitabo. Ibyanditswe byerekana ku iherezo rigeze bugufi. Ibya Danyeli byerekana ko hazaba umubabaro utigeze kubaho ku isi.